Bakunzi bacu muraho, twizere ko mumeze neza kandi nibyo tubifuriza. Ese uzi ko abakire bakunze kugendera kure abakene? Ushobora kuba ntabyo wari uzi, ariko niko bimeze. Ese byaba biterwa n'iki? Niba ushaka kubimenya, kurikira iyi video kuva itangiye kugeza irangiye, kuko ibyo tugiye kurebera hamwe bishobora kugufasha nawe ukaba wava mu cyiciro cy'abakene ukajya mu cy'abakire. Niba ukunda ibiganiro byiza byagufasha mu buzima kugira ngo ujye ubana natwe umunsi ku munsi, reba ahanditse subscribe, ukande no kukazogera. Ibiganiro byacu bizajya bikugeraho mu wa mbere. Kandi nk'ibisanzwe, niba uri umufana w'ibiganiro byiza nk'ibi, kanda kuri like kuko natwe turagukunda. Impamvu 10 z'ingenzi zituma abakire bagendera kure abakene nizi zikurikira. Iya mbere ni uko abenshi mu bakene baba baciriritse mu mitekerereze. Kwisuzugura ni kimwe mu biranga abakene. Ibi ahanini biterwa n'impamvu nyinshi zitandukanye zishamikiye ku kumara igihe kinini mu bukene, ku kwishyiramo ko ubukene ari umurage w'umuryango wawe, no kwiyumvisha ko kugira ngo ubuvemo bisaba imbaraga zidasanzwe zizava ahandi cyangwa se igitangaza. Bitewe n'uko abenshi mu bakene baba barangiritse mu mitekerereze, ahanini bishingiye kuri izi ngingo tumaze kuvuga, bituma umukire yumva ko byamugora cyane kuba yakungurana ibitekerezo n'umukene. Niyo bibayeho umukire akungura igitekerezo umukene gishobora kumuhindurira ubuzima, akenshi umukene ntacyo abikoraho. Impamvu ya kabiri ituma abakire bagendera kure abakene ni uko abakene bahorana impamvu, aricyo bita mu cyongereza excuses. Gushaka impamvu zigaragaza ko ibintu bidashoboka cyangwa se ko byanze ni kimwe mu biranga abakene. Akenshi na mbere yo kugerageza bateganya n'impamvu bari butange, bagashyira mu bikorwa bayifite. Bitagenda neza ugasanga ariyo bashyize imbere, batanatekereje ku zindi nzira bacamo zabageza ku ntego. Iyi niyo mpamvu ituma benshi muri bo usanga bisobanura bavuga ngo kugira bigerweho byasabaga ubushobozi bw'amafaranga, kandi ntayo nari mfite, cyangwa se nakabaye narafashijwe ku kigero runaka ariko nta bufasha nabonye, cyangwa se byari bigoye n'ubundi sinari kubigeraho. Excuse nk'izi abakire bazi neza ko abakene bakunze kuzitanga, bakaba bazi ko niyo wafasha umukene bingana iki, iyo adateye imbere mu mitekerereze ngo nawe ashyire hake, n'ubundi birangira zitanze nk'impamvu zatumye atsindwa. Impamvu ya gatatu ituma abakire bitarura abakene ni ukutamenya kwitanga no kwitangira inzozi zawe. Abenshi mu bakene ntibazi sacrifice cyangwa se kwigomwa icyo ari cyo. Iyi niyo mpamvu uzasanga bavuga ngo runaka ni umukire, ngo ariko ubukire bwe yabukuye kwa Satani. Bati n'ikimenyimenyi arara adasinziriye ari mu kazi. Bati iyi niyo kondisiyo yahawe mu gihe aba yigomwa ibitotsi kugira ngo agere ku ntego yihaye. Ku bakene, kugira ubutunzi bwinshi bahita babisanisha no kubaho mu mudamararo, ukirira ibyo wagezeho. Mu gihe abakire bazi neza ko iyo udafashe ingamba zo kongera no kurinda ibyagezweho, ushobora kubitakaza byose mu kanya nk'ako guhumbya. Kugira ngo ugere ku bukire ndetse no kubusigasira bisaba kwigomwa. Abakire rero bazi neza ko abenshi mu bakene iki kintu batakizi, bakaba bazi ko niyo waha umukene ubutunzi, ababasha kuburinda bakanabuteza imbere ari mbarwa. Ikintu cya kane gituma abakire bagendera kure abakene ni uko abakene bagira imyitwarire mibi ku mafaranga. Financial literacy cyangwa se ubumenyi ku bijyanye n'amafaranga ni kimwe mu bintu abenshi mu bakene batumva habe na gato. Ibi birumvikana kuko abenshi muri bo ntayo baba baratunze, akaba ariyo mpamvu bamwe muri bo iyo bagize ayo babona birukira kugura ibyo bifuza wenda batanakeneye, bakigaragaza ko bayabonye, bakayasesagura mu buryo butandukanye kugeza ashize. Ababa bazi budgeting, saving na investing baba ari mbarwa, mu gihe abakire ibi biba ari ubuzima bwabo bwa buri munsi. Impamvu ya gatanu ituma abakire batiyegereza abakene ni imyumvire mibi abenshi mu bakene baba bafite ku bakire ndetse no ku mafaranga. Uzumva kenshi abakene bavuga ngo abakire si abantu, cyangwa se ngo amafaranga ni amabyi ya shitani. Ibi akenshi bivugwa hirengagijwe akamaro abakire bagirira abakene, ari mu kubaha akazi, kubafasha mu buryo butandukanye n'ibindi, ndetse n'akamaro amafaranga agira mu buzima bwacu bwa buri munsi kakirengagizwa.
gusa kubera ko ari igikoresho gishobora gukora ibyiza ndetse n'ibibi, abenshi mu bakene niyo mpamvu bayiboneramo ibibi kurusha ibyiza. Icyo wanga rero nacyo nticyagukunda. Impamvu ya gatandatu ituma abakire badashyikirana cyane n'abakene ni ishyari ribi. Abenshi mu bakene bagirira ishyari ribi abakire, ku buryo niyo bagize ibibahuza nk'akazi n'ibindi, mu gihe umukene ariko unakinnye mu bitekerezo usanga ari kuvuga ati n'ubundi ibindi gukora sinjye bifitiye akamaro, n'uwabikora nabi ntacyo bitwaye, icy'ingenzi ni uko ari bumpemba yanjye. Mu gihe yari abonye umwanya mwiza wo kwiyegereza wa mukire, byaba ngombwa akanamuvanaho ubwenge bwamuhindurira ubuzima. Impamvu ya karindwi abakire bagendera kure abakene ni ubunebwe. Nk'ibisanzwe ingeso mbi zirandura, mu gihe ingeso nziza zigoye kuzigana. Abakene akenshi baba baranduzanyije ingeso mbi zishingiye ku bunebwe, mu gihe abakire bakunda gukora bagakunda n'abanyakazi. Iyo ugira umuhate niyo waba uri umukene, abakire baragukunda. Impamvu ni uko baba bakubonamo icyizere cy'ejo hazaza, ariko iyo uri umunebwe bakugendera kure niyo waba ufite ibintu byinshi bibahuza. Hano twavuga nk'amasano, itorero cyangwa se aho musengera n'ibindi. Ikintu cya munani gituma abakire bitaza abakene ni ukubeshya. Bamwe mu bakene bagira ingeso yo kubeshya, byagera ku gusaba serivisi cyangwa se ubufasha bikaba akarusho. Rimwe na rimwe bakabikora bumva ko bari kwirengera, kandi wenda birasenya umubano ku rwego batazabasha no kubigarura. Kugira reputasiyo mbi ku mukire kandi uri umukene ni kimwe mu byica ahazaza heza ha benshi. Niba ufite umukire ugufasha, mufate neza wirinda kumubeshya, kuko wenda yazaguhindurira ubuzima. Ikintu cya 9 gituma abakire bagendera kure abakene ni uko abakene bakunda gusabiriza. Abenshi mu bakene iyo babonye umukire bamubonamo amafaranga, mu gihe umukire iyo abonye umukene aba yumva icyo amurusha ari ibitekerezo. Iyi niyo mpamvu aho gusaba amafaranga umukire, wamusaba inama z'uko wahindura ubuzima, kuko iyo abonye ko isano iri hagati yawe nawe ari amafaranga, akenshi atangira kukugendera kure. Ikintu cya 10 ari nacyo cya nyuma mu bituma abakire bagendera kure abakene ni uko badakunda gushyira ubuzima bwabo hanze. Abenshi mu bakire ubuzima bwabo n'ubw'imiryango yabo bukunze kuba ari ibanga, mu gihe abakene bakunze gushyira ubuzima bwabo hanze. Kwiyegereza umuntu ushobora gushyira ubuzima bwawe hanze rero abakire barabyirinda. Ibi n'abakoze ubushakashatsi ku kuntu abantu bashyira ubuzima bwabo hanze ku mbuga nkoranyambaga bagaragaza ko abakene bazigaragaraho cyane ugereranyije n'abakire. Akaba ariyo mpamvu mu gihe wirekura cyane ushyira amakuru yawe hanze, abenshi mu bakire mushobora no kunetiwakinga bakaba banaguteza imbere, bakugendera kure. Iyi ngingo ibyo twayivugaho ni byinshi, ariko ibi twagukusanyirije nibyo by'ingenzi. Niba wifuza guhindura ubuzima ugatera imbere ugendeye kuri ibi bintu turebeye hamwe, gerageza wirinde ibyakubuza umubano mwiza n'abakire, ahubwo wibande ku byagufasha mu kwigarurira igikundiro cyabo, kuko iyo ugize amahirwe ukagira abo ubana nabo, hari byinshi ubigiraho bishobora kuguhindurira ubuzima. Kandi nk'ibisanzwe mu Kinyarwanda bavuga ngo ubwenge burarahurwa. Wowe waduhaye umwanya wawe ukadukurikira, turagushimiye cyane, uri uw'agaciro. Niba hari igitekerezo cyangwa inyunganizi ufite kuri iki kiganiro, wabidusangiza hasi muri comments. Niba uri mushya, tugufitiye ibiganiro byinshi kandi byiza byagufasha mu buzima, akaba ariyo mpamvu tugusabye gukora subscribe, ugakanda no kukazogera kugira ngo ibiganiro byacu bijye bikugeraho mu wa mbere. Niba iki kiganiro cyakuryoheye nk'umufana wacu mwiza, kanda kuri like, kandi niba hari n'uwo cyafasha ukimusangiza ukora share. Niba ibiganiro dusize kuri end screen byakuryohera kandi byagufasha, ibiganiro byacu byo nakagaruka. Murakoze cyane, Imana ibarinde, turabakunda.